Oya, ushaka kumenya icyo Uri kuza wiruka, uri kuza uje kumara iki hano? Wowe uje gukora iki hano? Njye nshaka kumenya Mani wenyereza, reka nyine uva mu mupira, uva mu Nyine uje kumara iki hano? Sohoka. Sohoka. Wowe ugomba gusohoka hano, ugomba gusohoka. Unasobanura kumara Uri sero wanyujije. Nyine uje gukora iki hano? Nyine uje gukora iki hano? Njye bampamagaye ngo nze hano bampe akazi, wowe uje kumara iki? Ndetse kucyumva ko nanjye naje muri ako kazi. Akazi si kari k'umuntu umwe, akazi gakorwa n'abantu babiri. Nakubwiye ngo inote gutonka. Urajya hanze, urajya hanze, urasohoka hanze, urasohoka. Reka wa mugabo, reka nkubwire wa mugabo, reka nkubwire wa mugabo, reka nkubwire, urongera kubona uza ibyo biro hano kunyikorera. Ninde wakubwiye ko hano bari buguhe akazi? Naje mu kazi, naje nahamagawe. Wahamagawe na Ahubwo soso. so uturutseho ubona. Sohoka mwana, bajye kunyihera akazi. Nkubwire. Kandi nimureba. Reka mpaye nkubwire. Nimureba. Urongera kujyana. Nimureba. Urongera kunyiruka. Nimureba. Kanongera mwihane. Nimureba. Kanongera mwihane. Urasohoka, Kwa jina la Yesu. Kumvikane. Urashize noneho. Urongera kwiruka. Naje njya mu ki? Mu kazi. Hano bari gutanga akazi. Reka twumvikane. Ubundi urumva wifuza. Ikintu nifuza ni uko wasohoka nkigira mu kazi kanjye. Ese akazi ninjye ugatanga? Ese ubundi Twaje hano twese mu kazi. Reka tugende turebe ako kazi niba ari njye bagahaye cyangwa wowe. Ese wari Gusa gushaka akazi wowe niwo wampamagaye? Cyangwa wowe ninjye bampamagaye? Ese bagwamo, ese bagwamo gute kandi nanjye bamamaye? Tugende rero tumenye icyo bashaka. Uturuka unkurura nyine. Bareka njye imbere, njye inyuma mwana. Nanjye reka njye imbere nyine. Nanjye reka njye Mbese imbere. umva se, n'ubundi amahirwe y'umuntu ntaho ambwa wowe jya inyuma, njye imbere. N'umuntu ushaka kujya imbere akaba ari wowe uhagaze. Okay, ntacyo, njye imbere. Se ubundi kare ko Mwe ko mumagaze hejuru? Tuje gushaka akazi. Mwicare hariya, ndaje mbahamagare. Umwe azi. Witwa nde? Nitwa niyo nsenga amapajyane. Niyo nsenga amapajyane ni izina niswe n'ababyeyi bombi. Ufite imyaka ingahe? Ah, mu kwa kane nari mfite 18, ndumva nujuje 19. Wabasha guterura nk'ibiro bingahe? Ibiro byo ndumva nk'100 nabiterura. Ugize nguki? Uri tayari, akazi wagashobora? Tayari se gusa nubwo ntarakamenya, ariko ntagashobora. Ye, ndumva wifitiye icyizere. Ngaho genda ubwire na mugenzi wawe. Kugashobora gusa asabwa ko ntanarenza ibikenewe. Reka mubwire. Witwa nde? Eh, njyewe icyongereza ndakizi. Good morning, teacher. How are you? Fine, thank you. Ariko n'igifaransa ndakizi. Bonjour monsieur, nous avons véritable veillé vegeta kwazmi. Njyewe bra ngenzi ibintu byinshi cyane. Ibyo ni byo nkubajije? Ibyo ni byo nkubajije? Ibyo si ibyo gusa nzi, ngenzi ibintu byinshi no ku gifaransa twajyayo. Indizi. Ugize nguki? Kiswahili kitoki, gitoki ni nko kuvuga muri make ngo igitoki. Toka kure wa kigabo. Gutoka kure we mbesire, mbesire si igitutsira, ubwo naba nkututse kandi uri mabuja. Fostis i so wabyumvise. Wa kigoryi we. Toka kure. Ndogo, we ndogo. Jina la Yesu, mundebere uyu muntu, turashize noneho. It was at this moment. Ariko nyine urumva ko ibintu bishoboye, njyewe aka ni akazi nzi, aka ni akazi nzi. Nakubajije ngo witwa nde? Amazina yanjye ni Buyagari, unanyanditsemo aha wambona Buyagari. Ko bitari kuzamo uri utumva ndi kuvuga inzi ndimi ngo ugire ngo wenda ngo byarangira. Urabona nk'igihe mwamaye akazi, abazungu bakadusura, mba ngomba nyine guhita ngira gutya mbahuzana, kuko namaze kukuba nta rurimi na rumwe uzi. Ikiwerewere, oya, ariko uca wabonye akazi, ntabwo uri ikiwerewere. Mama, ahubwo se hano akagemu k'akadege ngo nshyiremo mbe nikinira. Turashize none. Shyiriramo akagemu k'akadege. Game nizo zakuzanye? Icazwa aho nkubaza ibyo nkubaza iby'akazi, usubire hariya wicare. Mbaza nta kibazo, ariko banza unize ku mayinite, mbaza umuntu, hari akantu nshaka kumubaza. Wakigoryi we. Nkuramo password. Ibyo ni byo byakuzanye? Oya mabuja, ibyo ntabwo byo byazanye. Icya mbere ni akazi, wowe mpa akazi, ariko nako akazi wamaze gukama. Ahubwo mabuja, ntangire ngukorere iki? Wenda ndabona ufite n'ubugambo bwinshi, akazi wagira ngo ntabwo wagashobora. Icara hano nkubaza ibyo nkubaza, cyangwa se uhitemo kimwe, nkwirukane ugende n'akazi utanakabonye. Ese mabuja, ugiye kukanyambura? Ngiye kubakwambura se? Ubundi nari nakaguhaye. Oh my God. Ariko wakamaye da. Nakaguhaye wari ufite umunwa ungana kuriya. Ikibi navuze se ni iki? Ibyo nkubaza nabikubajije. Koze mabuja, urarinda umbaza iki? Umuntu wumvisha uvuga indimi zirenze eshatu, urarinda umbaza iki? Hari ikindi kizamushaka kumva? Ibyo nabajije undi nawe nibyo nshaka kukubaza. Icara. Ngambazaga. Utegeshwe ibyo bibangarati byawe ngo ni amatwi, wumve ibyo nkubaza. Nyine cyangwa mbaza. Uhitemo kimwe utahe. Oya, mbaza gusa, mfite icyizere cy'uko akazi kari akanjye. Amazina yawe? Ni yaya. Gashwingi. Yayandi se niko witwa? Huhu, ako mabuja, nawe urasekeje. Umuntu uvuga indimi nka ziriya zose umubaza amazina yo gute? Mabuja, nawe ahubwo uru rutwe rwawe ushobora kuba nta bwenge burimo pe, ashobora kwibereyemo ibikoma gusa. Jesus! Umubaza amazina wumvisha indimi. Pregnant? Bonjour, iki? Mabuja, nawe rero ushobora kuba ufite ikibazo cyo mu mutwe pe, si umutu ushobora kuba ufite ikibazo cyo mu mutwe. Umva rero mubwire wa gihungu, wumva ufite ibigambo byinshi, icazwe hariya utegereze igisubizo. Kanegereze nyine ubwo mu akazi. Ubwo se uzagira Ndaje nkakore. umwuga rya Sasa rero akazi kari hano karagira kati: hari umuntu umaze iminsi ankubitira umwana, ndashaka umuntu ufasha kwihorera. Reka muhamagare mu murebe. No A level. Berite, Berite, ayo hano. Dore nguyu. Mabuja, natangiye akazi, ugukubitira umwana namubonye.